así para ti, para mi amor. Oh,
umuyobozi w'umuryango naza duhe gahunda ni kutumikia kuishi tubaye tubayeho ni Kristo nanone dupfuye nabyo ni inyunguye uyu mwana wamufashi mukuru wa muyomba byizigiro nyokorome mukuru wa Gwigema nabandi tutamenye bitavye Imana abo bose ngo ni faida kuma ni sinje ubivuze
ni Yesu wabivuze ngo tugumye kuba nanone ngo turamutse baye mpu turanga sha Yesu azoza mu gitondo cangwe ni mugoroba cangwe mu gakerera umutumiki ya mokozi Kristini Kristo na kufa faida we Kwa kila mkristo wa kweli Naona maisha ni yenye maana Ni kutumikia mokozi Kristini Kristo na kufa faida Kwa kila mkristo wa kweli Naona maisha Thank you.
Oh.